imurenge.com aba ibirori byo gushima imana kuba yarabarangiza umwaka ushize ndetse ikabaheza n'amanota meza ku ishuri turi kumwe n'umuyobozi watubwira intego y'umukutano wabaye uyu munsi twari dufite igiterane gikomeye cyo gushima imana kubera imana yabashije kudukoresha mu mwaka wa mashuri 2018 na 2019 icya kabiri twari dufite gahunda yo gusabira umwaka w'amashuri tugiye gutangira icya gatatu twari dufite intego yo gusabira igihugu muzi intambwe turi mu guca ngo ziremere zikomeye ariko twifuza yuko imana yabasha kubana natwe ubwo rero twabashije gusenga imana turashobora kumenya imigabo n'imigambi y'ishuri ry'Irundu tuzakomeza gahunda zose z'imirimo iriya yose twavuze kandi muri yo harimo gukurikirana uburezi ngiro kugira ngo abana tubashe kuguma dutera imbere murabizi neza uburezi bwagiye bugira ibibazo bitari bikeya muri ibyo bibazo tukaba dushima cyane yuko imana yabanye natwe ariko ikoresheje nanone imana yakoresheje abantu bacu ikoresha ababyeyi ubu ngubu dufite kubaka ishuri ry'Irundu ubufasha bwa Ebenezer ubundi kandi hari ibindi bikoresho bisha twagiye turonka nanone ku bufasha bwa Ebenezer n'abandi bagira neza ibyo byose ni mu ntambwe yo kugira ngo turonke ibikoresho bidufasha gukomeza kunoza imirimo yacu dukora mwabonye ababyeyi babashije gutanga baduheza kiriya gikoresho cya moto ni ukugira ngo igihe cyose tubasha kugira imirimo yihutirwa nanone tuyikore tudafite imbogamizi ngo rero ndatekereza ko tuzakomeza gufatikanya n'abandi benshi muri ubu burezi kuko uburezi ntabwo ari ikintu cy'umuntu umwe urakoze cyane imurenge.com